impamvu y'indabyo nizihe iminsi mikuru irahari akenshi iyo tunezerewe iyo tubabaye iyo tugiye gushimira abantu runaka cyangwa se iyo tugiye kwihanganisha abantu runaka akenshi dukoresha indabo kweki dukoresha indabyo kubera iki uyu munsi dufite business z'abantu bacuruza indabyo rimwe na rimwe usanga mu rubyiruko barahari nayo mpamvu tuba tugomba kureba ibintu byose uyu munsi bishobora kuguteza imbere bishobora kuneza imbere ariko muri rusange usanga ari talent ari passion y'ibyo dukora kandi ugasanga wenda tubifiteho ubumenyi ariko ugasanga araho bihurira no kunezerwa kwacu turi kumwe ndetse na Tina Florist ikaze mu kiganiro cyacu murakoze cyane ubwoba bwashize wari uri hari hanze umbwira ngo ndumva ufite ubwoba bwashize ndagira ngo yirekure hano tuganire fresh bwashize bwashize tumva meze neza urumva meze neza nta kibazo wakwakiriye gute hariya hari umuntu muri kuri reception hariya yakwakiriye gute yakiriye neza ambaza aho ngana aranyobora ndabashimiye RB urakoze cyane uko wabitekerezaga niko wabisanze cyangwa wasanze hari ukundi ko nabitekerezaga niko wabisanze nicyo cyagutunguye ubyo mwanyakiriye nyine mwanyeretse aho ngomba kuba ndi noneho uriya muntu yishimiye yambaje nzaniye indabo ndabwira muri arabel muri rusange anyerekaho ahonge urakoze cyane ibi ngibi bimazemo igihe kingana gute mbere yuko twinjira muri details z'indabo urakoze narangije kaminuza 2019 muri kaminuza ya kigali nize business IT with a business IT so uri mu ndabyo rero narangije kwiga mara umwaka nicaye mu by'ukuri urubyiruko hanze twicaye dutegereje ko tuzahabwa akazi twaraprayinze ndicara ariko mu by'ukuri nakundaga indabo niyo najyaga mu bukwe abantu benshi bakunda kureba imyambarire ubwo n'abantu bakunda nyine wenda nk'amafashion ariko mu by'ukuri ngenda rebaga decoration nkareba n'ururabo umugeni afite mu by'ukuri nasangaga umugeni afite ururabo rutari rwiza natahaga mbabaye ko muri dote cyangwa muri reception natahaga mbabaye mu byuko ariko nari ntaramenya ikintu kindi mu muri nge nkunda gutaha amakwe cyane rero ubwo iyo yabaga afite ururabo rwiza avuga ari umugeni afite ururabo rwiza nubwo ibindi bitagendaga neza iki ariko iyo ururabo iyo umugeni afite ururabo rwiza represent ubukwe bwose mu by'ukuri rero njyewe byaranshimishaga cyane iyo umugeni yabaga afite ururabo rwiza rero lockdown igeze ya lockdown ya mbere naricaye ndatekereza ndavuga nk'ingomba numvaga muri njyewe nyine indabo nzikunze kandi mfite niyo passion hari ikintu numva kiri kumpushinga cyane rero mushuti wanjye afite anniversaire ngomba kumugurira ikintu mushuti wa ruhungu mukobwa Nice kwa umuhungu. It's fine. Turaza no kuhagera naho ngaho. Okay. Noneho umukobwa nari nabitse 10,000 nshaka kumugurira gift. Muri lockdown mu by'ukuri ibintu byinshi ntabwo byakoraga. Rero ibyo 10,000 nari nabisevinze kuko mvuga kuko ni inshuti yanjye nayo yagize anniversaire aramfetera. Ndavuga ari kundi wamukorera ururabo. Mugenzi wanjye twari turi kumwe icyo gihe yambwiye ati uziko ari byo. Icyo gihe ntuye mu Busanza banotse mu Busuwisi ndabasuhuje cyane twita mu Busuwisi mu Busanza muhita mu Busuwisi yego kubera iki muhita mu ntuye mu Busanza abantu bari mu Busanza bari mu Busuwisi mu Busuwisi rwose anatse mu Busuwisi ndabasuhuje icyo gihe navuye mu Busanza ngera I Remera ahantu baranguriza indabo nari ntajya gukora mu mujyi ndagenda ngura indabo ngura ka box ngura na wazisi nicyo gifata indabo mu by'ukuri ntabwo nari nzi kuzarenjinga nyine ariko narebye mu ndabo nyinshi mbona nimfata umuhondo nkavanga na orange cyangwa pink n'umweru haravamo ikintu cyiza nagiye ikintu navuga ngo ni ati ugomba kuba ukunda ikintu nyine kugira ngo ugire ya creativity muri wowe kuko ugera ahantu hari indabo nyinshi cyane ariko bikakunanira iyo udafite icyo kintu guhitamo indabo uri buvange kugira ngo zibyare ikintu cyiza rero narahageze mpita mbona indabo ndi buhitemo n'icyatsi ndi buhitemo icyo gihe nazipanze bitari neza zimwe zarasumbanaga izindi zidasumbana nyine ako nari ukoze mu kanya gakarita postale kanditse birthday imwe imbere nandikaho amagambo nabwo nkora urugendo icyo gihe nta moto zakoraga nkora urugendo ururabo ndumushyira kishukiro mu gatenga n'amaguru ndarumushyira yarishimye cyane ararira mu by'ukuri umukobwa udakunda ururabo simbizi abafite ikibazo afite ikibazo n'ukuri abantu abashuti banjye ngiye bararira ubwo bararira kubera ibyishimo yarishimye ararira arambaza indi warukoze ndamugana ingewe arambaza uravugisha ukuri ndamubwira cyane rwose ahita ambwira ati na courage bizaza uzagera aho ngaho
umenye guforma indabo umenye amaforma atandukanye kandi uzajya uzipange neza uwo muntu rero wampaye courage kugeza n'isa wow kuba warize business IT wasabye akazi ahantu hangahe ugereranyije reka twigire muri stories ahantu na prize rero umva rihishira na prize ugereranyije harenze 10 ego ariko naha akazi hamwe umwaka umwe lockdown iraza barafunga ni hamwe muhana 10 na prize nibwo nagize igitekerezo cyo gushaka ikintu nakora kintu rutseho kwecyo watekereje kwinjira mu ndabyo urumva icyo kintu mu byukuri hari igihe umuntu agenda n'ikintu ariko atazi muri we icyo ashaka cyangwa ariko ari ikintu muri we kiba kiri kugupushinga utabizi kuryo ushobora kugenda mu muhanda ukavuga utuye umuntu usuka yambaye ishati nziza ariko we nubi hagaciro mu byukuri hari ikintu kiri kukubwira nyine kuri ya muntu umutayeri wa mudode atamudodeye neza ishati ariko wowe ugiye ukiga kudoda ushobora kuzayidoda neza cyo ikintu rero urubyiruko hanze aha ntabwo twumva rya jwi ritubwira urumva iyo najyaga mu bukwe haberamo ibintu byinshi bitandukanye nge narebaga ikintu kimwe umugena aje afite uruhero rabyo to nta kintu kava ese ijyanye na n'agakenyero cyangwa se ugasanga hey usanga umugena afite uruhero rwa artificiel cyo gihe natahaga mbabaye dukenera ryari izindabyo zitandukanye usanga akenshi mu kubabara hari zo tuba dufite mu kunezerwa hari zo tuba dufite mu gushimira hari zo tuba dufite bitandukanira hehe kuri experience yawe umaze kugira experience y'umwaka rero majije kugira maje gusanga abanyarwanda niba bavuga muri rusange abirabura abanyarwanda tumaje guha agaciro ikintu kitwa ururabo no rwa natirere mbere wasangaga ngo ari z'abazungu ariko mu byukuri ntabwo ariko bimeze nabibonye kuri Saint Valentin y'umwaka ushize hari ikintu kitwa iroza ry'umutuku ryari rihenze ryanabuze umuntu akavuga ati ndashaka buke y'iroza ry'umutuku ukamuca 50,000 akabigo neza twarasobanukiwe hari n'umugabo uherutse kuza kumbwira ati nkorera ururabo buke yo kubwira umuntu ko umukunda tose madamu yabyaye se ati wapi ya graduate nzizi ndi wapi tuntu kumbwira ko kuri umuhaja juste kumbwira ko umukunda gusa hari umukoreye mushyiramo agakarite posite kandi sa I love you yagiye nuko yaragarutse amatipu ibihumbi bitanu aravuga ati warakoze cyane rwose madamu yarishimye ndavuga kumbe dusigaye noneho tugeze kumva ko dushobora gukorera ururabo kubwira umuntu ko tumukunda mu by'ukuri hari ubwoko buba butandukanye ni forme z'indabo ziba zitandukanye tumenya urw'umuntu wagize ibyago urugo umubyeyi wibarutse abadefanze abagraduatinze urwa proposal na proposal turazikora n'utudekorasiyo turadukora icyo gihe rero yakubwiye icyo arushakira twebwe tutatumenya urwo turi bumukorere none se ntihari igihe nshobora kuba ntabizi nongeye kuruha atabizi ariko ugasanga muhaye nk'ururabo rw'akababaro njye nari nzi ko muhaye urubabaro rwo kunezerwa iyo umuntu aje kugusaba indabyo urabanza ukamubaza ukamusobanuza kugira ngo wenda nakubwire kugira ngo nakore ya forme y'umuntu wagize ibyago nabaze umuntu ugiye guhurura byose ururabo byagenze gute yibarutse ugiye gupropoza uramusobanuza kugira ngo utaza gukora nka erere nyine ukamuha ururabo utajyanye n'icyo nibyo bihe yego turababaza okay igihe ubimazemo ubona wari warataye igihe mu gusaba akazi cyangwa ubona wenda ari cyo gihe cyabyo cyane nari naragitaye uriya mwaka nari narataye igihe urumva ko iyi kapitali nari mfite yari ntoya ibihumbi icumi ntabwo byabona miseta ariko ubu ngubu mfite ahantu nkorera so amafaranga wagombaga gutangiza byari ibihumbi icumi nibyo mvuga njyewe mvuga ko nashingiye ntangira ibihumbi icumi kandi nabwo nabihaye ntabwo yanyishyuye kuko namaze nk'amezi ubwo nk'atanu ndi kwiga gukora indabo nkorera inshuti zanjye zagize aniveriseri nkabahereza ururabo bakishima cyane twazihaga n'abahungu hari abantu bazi ko abahungu batabaha indabo baraziba bakishima cyane namaze nk'amezi atanu nkorera indabo pofuri asa ubwo guha umuhungu indabo nibyo si ikibazo buriya nta kibazo kirimo rwose ugomba nko kuziha nk'umumama wabyaye birumvikana urumva kubera ko umupapa nyine agomba kuzimuha ariko nk'umutipe kumuha indabyo burase ntabwo ashobora ko ntihari ababifata fo
So mungu wa anniversary boyfriend wawe. Mutamiza karya sindabyo nawe nuko indabo zifite igisobanuro gikomeye cyane mu buzima nuko abantu tutarumva dubanezo challenges nkari wacu urumva hari kwidevelopa cyane ubona ubusobanuro bwazo ari ubuhe urumva cyambere ahantu hose hari indabo buri indabo n'ubuzima ahantu hose hari indabo hari urukundo hari n'indabo za sorry just to say I'm sorry nshaka kubwira umuntu I'm sorry utamukunda so rero indabo zifite ubusobanuro bw'urukundo ubuzima none se urabo hari urukundo hari n'ubuzima kandi bigaragaza ko umuntu akuzirikana ibibazo umuntu agize anniversaire umuhereje urabo hari umuntu wambwiye rwose afite nk'imyaka nka 33 mu buzima bwa nyina umuntu wa mbere umpaye urabo imyaka 33 ubwo ugasanga n'isaha n'umuntu utarahabwa urabo ariko wanyandikira nkazari kuzanira nkaruguha urakoze cyane uyu munsi hari abantu baba nk'ibyo warumaze kuvuga bashobora kuba bakoze amakosa wenda bashaka gusaba imbabazi ururabo rwa I'm sorry mbabarira no ururabo rumeze gute kubera ko abadukurikiye hano ndabizi neza ko hari n'abarukeneye urwo rurabo okay ubundi umuna umwereka nyine ntuzeze kuko ibiciro biba bitandukanye ahubwo uti ahubwo nkeneye urwaya ngaya icyo udahindura nizandabo nyine ariko uhindura zigabanya cyangwa ukazongera bitewe na bije afite izo ndaborirwa rura rugomba kuba rufunitse neza ari na rwiza ku buryo wa muntu ugiye kubwira I'm sorry for sure atari buri ndavuga ngo nzabitekerezaho ariko tavuga ndakubabariye ashobora kugirira muhinda ariko nk'umutima atakubabari aho ugirira ugirira uzizanye yego okay kuba tuba umuntu yantekereje yafashe umwanya aragenda akora indabo kujiste kuza kunsaba imbabazi mu byukuri uri umuntu ufite umutima wa kimuntu uwo muntu koko wakwangiye cyo kumubabarira ko turi abantu dukose nta muntu udakose gute utamubabarira uyu munsi wavuga ko ari business umuntu ashobora kujyamo akunguka agatera imbere bikamugeza kure ndetse wenda bikanatuma yaha n'abandi abantu akazi ubibona gute kuri wowe ugendeye kuri experience ufite ugendeye ku byo wanyuzemo wasabye akazi ahantu harenze 10 hamwe niho wari wabonye gusa nabwo covid ije harahagarara utekereza ko ibi ngibi uyu munsi urubyiruko rudukurikiye umuntu udukurikiye abishoboye ashobora kubyinjira meje neje ubundi agatera imbere cyane urubyiruko n'ukuri mugire ikintu muri mwebwe mushobora kumva kiri kubahamagara mugihe imbaraga munagirira intego mu buzima bwanyu rero watera imbere cyane mu byukuri ntago nakoreraga kuri telefone ubu mfite ahantu nkorera mu busanzanye mfite ahantu nkorera ku nkuru nziza mu mujyi ahantu hose wageze wahansanga ubu ngubu niyo mbonye nk'udusimple decoration mpa abantu ibiraka baza kumfasha naje gusanga ari ikintu kiryoha umuntu kukwita nka boss urumva turacyafite udufaranga dukeya nk'abajene ndi kuvuga nk'umujene apanga wa muntu wagezeyo wahereye kera bamwita boss mu byukuri kubwira umuntu akakubwira boss ikigo cyashizemo amafaranga ajya kugura ikindi biraryoha cyane rero bimaze kuba mpa abagenzi banjye akazi nabo kugira ngo biteze imbere kuba mfite ahantu nkorera urugendo ruracyari rurerure hari byinshi nkeneye ndakeneye kuzakorera mu ma event manini cyane nkagira ibikoresho binini cyane ariko aho ngeze ndashimira Imana mbona amavuta mbona airtime bya bindi byo gutegereza abakobwa ngo boyfriend aramaburi kimwe ni ukuri abakobwa badukurikiye ntuza tugezemo no gufashanya nta gutegereza umuhungu byose niwe experience wanyuzemo ni experiences zimeze gute udashobora kwibagirwa mu gutangira business yawe cyangwa mu gutangira iyi mpano we wari wifitemo kuri wowe experience nahuye na challenges nkura n'abantu batandukanye nyine n'ama feedback n'aratandukanye n'ama experience kunshimira yaba tuzibagirwa ururabo afite amafoto abayanye butsuribuka cyagihe challenges twahuye muri rero nazo ni nyinshi cyane hari umuntu ukorera ururabo akahita kubwira ati nabivuye sinkigi kandi wamaze kubivaga wazifashe rudo za forme zafashe forme nyine ubwo urumva warukoze ati cyangwa ugakora urw'umugeni ati na Sante Marine we yarukoze kandi ubwo ni sister wabikubwiye tumudekorateri nabonye atakunkorera ururabo rwiza ati runkorera ati uzi ko Marine yarukoze icyo gihe urahomba indabo zigira amahwa
usanga neza igihe uzikora amahaka kwica hari igihe uzigura ari nyinshi zikuma na my experience yagiye atandukanye byakubayeho kangahe utangira wabyitwayemo gute ku bantu bagiye bica gahunda mwagiranye eh urumva ikintu nirinze no gucika intege kuko numvaga icyo kintu nyikunze cyane nirinze gucika intege nayo ya experience nyinshi cyane hari no gukoresha umugano w'ibihumbi 30 finalement akakubwiye ati nago nyirutwati nkorera rwa bitanu twatundi two mu ntoki twa bitanu icyo gihe iyo ni challenge byambayeho nk'inshuro nk'eshatu bamwe batabigira ariko ubu ngubu isomo nakuyemo iyo tutari kumwe ngo uhabe ndi kurwikorera wohereza avance icyo gihe mitamenya kuri serie wohereza avance nkaru gukorera yabyica ukamenya ati ntacyo mfite avance ntacyo bas turahomba twese fita avance kandi iyo umuntu wamuhaye avance urumva ko nawe utabivamo agaciro bimaze kugwana akahe kuri wowe agaciro bimaje kuma majije kugera ku bintu byinshi umuntu nkurugero mwinshi cyanyatse 10 no kuri ndayamuha pe kandi nkutwo tuntu urumva ahantu hose hari ururabo aho ururabo rukoreshwa majije kumenya ibintu uko bikorwa nabyo urumva maje kumenya gukora imyenda mu ndabo maje haya na maherena y'indabo hano ari utudekorasiyo dukenewe indabo imodoka ndazidekora hagiye nambaye n'umusore pe nkasanga imodoka agiye kugendamo na rura wifite mpita mpamagara bakanzana indabo nkayidekora for free ibyo nabyo ni experience buri kugenda ugira kuko wa muntu wakoze ubukwe avuga ati ziko tina yatumye tugenda mu modoka nziza nyuma nubwo amwa facture ubukwe bwararangiye ubu se wambwiye ati nakoresheje mu bicuma akabikwima yaregiye mu modoka nziza ibyo nabyo ni ibintu numva byagiye bimpa agaciro ibyo dukora akenshi hari igihe famiye ibiguha courage hari igihe famiye ibikubwira ati dore wize business IT none ugiye kujya muri ariya mahwa turabona bitazavamo reka base dushaka uburyo tumera gutya wenda turebe ko hari icyo wageraho umuryango wawe ni umuryango umeze gute famiye wakuriyemo ni famiye imeze gute famiye yanjye rero mukuru wanjye niwe nita umubyeyi wanjye umubyeyi wanjye sorry sister wanjye mukuru wanjye Charlotte aranyakurajije nga cyane kubera icyo ariwe wita umubyeyi wawe nuko niwe watureze yego ababyeyi nawe wabuze ababyeyi ufite imyaka ingahe be strong baby girl ni long story okay tell me that long story ni long story ntago twari bato cyane ntago tubazi twisanze nyine muri mfumbyo so nibyo bituma wumva ko hari icyo ushaka kugeraho sister we mwakuranye gute sister wanjye niwe watumenye kuva kuri akugeza kuri ZD ahantu ari ndamushimiye cyane yakubwiye ko ubuzima ari ubuzima bumeze gute yambwiye ko ngomba kwirwanaho ntexpectinze undi wese tumuntu utabonye muri past years uzamubona warakuze wamenye gukora irwane ushaka ikintu cyo gukora kandi niba hari umuntu ushobora kuzafasha ufite ubushobozi bwo kuzafasha azamufasha yego nibyo biguha imbaraga zo gukora ibyo ukora uyu munsi iyo uri gukora izi ndabyo wumva ko sister wawe wakureze kutaza ababyeyi bawe kuba sister wawe yarigomye ibintu byinshi ariko gatuma ukuru uyu munsi ukaba ufite impamyi y'ubumenyi yawe muri business IT ukaba ufite business yawe uri gukora gutya ubikora ushaka kumwereka iki ubikora ushaka kumuha kahe gaciro mbikora nshaka kumwereka ko nshobora kuzagira ikintu nimarira mu buzima bwanjye n'abana be mbafata nk'abana banjye n'abana banjye ufite abana babiri ndabakunda cyane ibyo nzashobora nzabibakorera muracyabana ari mariye ariko turaturanye akenshi tuba turi kumwe numa kuraje andangira ibiraka by'inshuti ze ni nk'ayo business ari ariko abashaka kugira ngo nange ntere imbere ufite barumuna bawe bangaye turi batatu ni njyewe na mukuru wanjye na musaza wanjye mwese mwarangije kwiga cyangwa harimo abakiga twese twararangije abandi bakora iki kuri mu ndabyo Musaza wanjye we ni umufundi mukuru wanjye we n'akazi afite urumva yaramfashaga gifite akazi ubu nako nanjye ubu ngubu hari ukuntu iyo byagenze neza umumenya hariya
akanyenyeje 82 urwego. Wow, fantastic. Imana ikomeze ishyiremo imigisha. Uyu munsi ntekereza ko ufite experience ku buzima kubyo wanyuzemo n'abavandimwe bawe, ariko nanone hari ibyo uri kubona ku rubyiruko, hari ibyo uri kubona kuri twebwe muri rusange. Uyu munsi uri kubona urubyiruko rumeze gute, rubayeho gute, duhagaze gute? Urubyiruko muri rusange nanjye nishyizemo ko nanjye ndi urubyiruko. Hari pe abenshi turimo gushaka utuzi twihereye, ntabwo tukiye expectinga cyane ngo tuzaprayinga, tuzategereza, tuzadepoza. Nuko imyumvire muri agenda ihinduka cyane. Rero nabwira urubyiruko kuraje muri wowe, ukumva ijwi rikubwira muri wowe icyo ugomba gukora, kuko hari amajwi twirengagiza. Ya majwi ni ya talent yawe niho iri, nuko tutarabisobanukirwa neza. Ariko tugire twumva iryo jwi, nubwo ufite capital ntoya, ni ukuri urasavinga bikanga, ukayarya, ukongera ugatangira, uragerageza mpaka ugeze aho ugera. Urugendo ruracyari runini, ushobora gukenera support, umuvandimwe cyangwa inshuti ikagusupportinga, ariko wishika intege ku kintu wumva ushobora gukora muri wowe. Icyifuzo cyawe kuri ibi ngibi uri gukora ni icyifuzo kimeze gute? Icyifuzo cyanjye ni ukwaguka muri njyewe, abakiriya, abantu bari kutureba nibo bazatuma ngera kure, nkagira ibikorwa bifatika. Ndacyafite ibikorwa bikeya pe, ariko mwebwe munkurikiye ni mwebwe muzatuma ngera kure hashoboka, nkagira na bya bikoresho nifuza, nkazumva ko numva nazakora nk'inzozi zanjye. Hazaba nka event nini, indabo zirimo, ari njye wazitunganyije aho hantu. Buriya iyo umuntu afite inzozi n'abantu badukurikiye barabizi, akenshi tuba tugomba kuba tuzi uburyo tuzabigenza. Ushobora kubitegura uko ubitekereza nk'umuntu, ariko wenda bigahinduka, ariko warabitekereje ntacyo. Wowe wumva ibyo utekereza kuzageraho uzabigeraho mu buhe buryo? Numva nzakomeza gukora, ninkomeza gukora nkagira abakiriya, nkabona amafaranga, nkasavinga, nzagira ahantu hanini ho gukorera, ku buryo nzajya ndangura indabo. Urumva abo tuzigurira nabo nabo baba baranguye, natwe tukajya kubagurira. Ningize amafaranga menshi, hari uburyo bicamo, n'isinzi nabo baka icyemezo kikibasaba kibemerera gucuruza indabo. Nanjye ubwo nkazabigeraho, nanjye bikazatuma bampa cyakira kanifuza nyine cyo gutunganya indabo muri iyo event izaba yabaye ari nini. Ndagira ngo unsobanurire abo wazanye hano, kubera iki wahisemo aya mabara? Ushaka kurufata ndetse cyangwa ndufate nsobanuze ntari kugenda. Njya mbona abantu bafata indabo bahita bagira gutya ngo bakazihumuriza. Kubera iki bakunda kubihumuriza bitanga? Yewe njya ngo bumve nyine impumuro, buriya amaroza agira impumuro nziza cyane. Rero nkunda gukurikirana ikiganiro Divorces. Navuze nti reka nzabashyiruraho nyine rwo kubashimira kubera bateza imbere impano zikiri ntoya kandi bagafasha abantu bakiri batoya kugera kure. Ubwo gakarite kanditseho thank you, n'imbere harimo ibyo nanditseho. Kubera iki wabanje guhitamo, wenda ndaza kubigarukaho gatoya, kubera iki wahisemo izi ndabo zimeze gutya? Zifite aho wenda zihurira na art, cyangwa umuntu ahitamo bite wenda n'amahitamo ye? Orange color isobanura life, passion. Umuhondo usobanura kuba urukundo, harimo na kati kitwa Saint Joseph. Urumva ko uyu nabivanze mbona biri bubyara akantu keza. So izingizi kandi mukwiriye ibyiza nka Divorces ni RBA hafi ya. Urakoze cyane. Akatsi cyangwa se urabyo bita Saint Joseph ruba rusa gute muri izi ngizi? Nako kumweru. Akumweru. Kuba iki bakise Saint Joseph? Cyangwa ni amazina dusanga ku isoko? Sinzi uraga bifite inkomoko ahantu, wenda baba barabikuye. So urunguru ruha umuntu wese ushaka gushimira cyangwa uzivanga gutya? Nurwa rumuha ushaka kumushimira. Urwo rw'umuhondo? Umuhondo narwo urukundo, narwo rusobanura urukundo. Urw'umutuku? Umutuku ni urukundo, rukunda gukoreshwa cyane n'abantu bari muri relationship. Pinki ukayiha wenda nk'umubyeyi wibarutse umukobwa. Na orange na white wayo mu mubyeyi wibarutse umuhungu.
Orange. Cyangwa umutuku n'umweru. Umutuku n'umweru. Umutuku n'umweru n'uwo yabaretse umuhungu. Yego. Umukobwa wibaretse umukobwa ni umweru na pink turabizi. Umweru na pink. Yego. So umutuku n'umweru umuhungu. Okay, umukobwa umweru na pink. Umweru na pink. Atazagira umuntu bivanga ararebye versus please. Don't. Okay, so icyo yanditse hano na kindi ni thank you for the verses for supporting and encouraging young talents. May God bless you. May God bless you too. May God bless RBA. Happy New Year 2022. Nawe turakwifuriza gutera imbere. Sinzi niba hari icyo wabwira abanyarwanda muri rusange, ubutumwa wabaha ndetse wenda n'urubyiruko rudukurikiye muri aka kanya. You wish to them. Icyo nabwira urubyiruko rumurikiye rero, mureke dushake ikintu dukora, tuzatera imbere bishoboka. Ikindi Instagram tinahirwa, ukenera urabo ni free delivery, narukugezaho nkakubwira umukozi icyo ushaka kumubwira, kagura urabo nkarukugirizaho for free. Ndabashimiye, murakoze, muzagira umwaka mushya muhire. Okay, umwaka 2021 wagenze gute muri business yawe? Urumva ni challenges cyane, ariko uyu mwaka ugiye kuza ndizera ko bizagenda neza n'ukuri hamwe n'abantu bankurikiye. Wakoze kunyandikira, wanyandikiye kuri Instagram, nta nubwo njyewe ubundi natekereza ko muri uyu mwaka nzakira umuntu w'indabyo, ariko warakoze kunyandikira kandi nanjye nahise nkubwira ngo uzaze dukore, kubera ko nabonye ko turi gusoza umwaka, hari benshi baba bifuza gutanga indabyo nk'izi ngizi, aba ari ikintu cyiza kugira ngo tumenye indabyo dushobora gutanga. Nk'ubu ngubu umenye ko ku mwana w'umuhungu, niba uri umubyeyi ufite umubyeyi ugiye kwibaruka, nta zindi ndabyo wamuha usibye kumuhereza umutuku n'umuhondo, right? Yes, nabyo nta kibazo. Nta kibazo, and then umukobwa ukamuhereza umweru na pink. So ku babyeyi bose badukurikiye, ku babyeyi bagiye kwibaruka, izo ndabyo muzitegure cyane. Kandi Instagram yawe ni ihe? Ni tinahirwa. Aracyari ibikorwa bike ariko ni mwebwe. Okay, ni twebwe tugomba kuguteza imbere. Yego. Wow, urakoze cyane. Mu myaka itatu iri imbere urifuza kuba Tina Florist, uzabugeze he? Ndifuza kuzaba mfite ubwo hahandi nakubwiye nzaba ndi abantu baza kundanguraho indabo. Okay. Kandi ndifuza kuzaba hari abo mpakazi mpemba ku kwezi, numva abo ngabo nabibiraka, kuzagira uwo nzajya ngenera umushahara, mba numva ari ibintu byiza cyane. Mureke abantu bafite utuzi tujye dutanga utuzi, ni ukuri birashimisha cyane. Gutanga akazi ni sawa. Biraryoha cyane. Wow, wakoze cyane, wakoze kutuzanira ururabyo, ni sawa cyane. Ubwo ngubwo ni kuri RBA, kubera ko muri uno mwaka hari ibyo twakoze kandi byiza kandi byafashije Abanyarwanda. Reka tumushimire kandi tumugire ngo courage mu byo uri gukora, ukomeze utere imbere. Mu buzima buriya njyewe hari icyo mba nifuza kugeraho, nawe hari icyo wifuza kugeraho. Ni uwuhe muntu wifuza ko uzamushimira ukamuha ururabyo akavuga ati warakoze kumpa iki cyizere, cyangwa se warakoze kungeza aha ngaha, warakoze kuba ndi hano, kuba njyewe nkora ibi ngibi, kandi hari abantu babikunze kandi baza no kumfasha kunshyigikira mu kazi kanjye. Ni uwuhe muntu mu bitekerezo byawe wumva one day uzahurura byo ukavuga ati Imana ishimwe ko mbigezeho? Uwa mbere ni umuvandimwe wanjye Charlotte Twahirwa. Numva sinzi nzamuye ikirenze ururabo. Hari n'umubyeyi wadufashije cyane, watureze, Mama Dudu. Eh, Mama Dudu. Eh, Mama Dudu. Atuye Kicukiro. Kicukiro. Okay. Sinzi urabo nzamukora uzaba ruforumye, mba ndutekereza nkabura forume yarwo, ariko ahantu ari nawe. Yagukoreye iki mu buzima? Mucama kito. Yaramfashije cyane, yarankurikiye nkiri tukiri bato, yaradukurikiranye. Ibyo yarashoboye yabikoze. Okay, arakoze cyane, reka tumushimire Charlotte, warakoze kuba waramuhaye icyizere. Uyu munsi akaba ameze neza, Mama Dudu, dukurikiye uri Kicukiro, nawe reka tugushimire, n'abandi bose bagenda bafasha abantu batandukanye. Turi hano kugira ngo tugaragaze talents zitandukanye n'impano zitandukanye, niyo mpamvu tuvuga ngo ni talent and passion. Nka RBA hafi yawe, icyo dukora nta kindi ni ugushyira hamwe za mpano, twarangiza tukazikwereka, twarangiza tukagusaba ikintu cyoroshye gusa,
nukuzishyigikira warangiza ukahita ukora bya bindi byose bishobora kugufasha. So wakoze kumpereza ubutumwa, wakoze gushimira Versus, ndashimira buri muntu wese warebye Versus 2021. Turacyakomeza, Imana izadufashe 2022, tuzongere tugere ku bindi, tuzongere tubone impano nyinshi zitandukanye. Niyo mpamvu tuvuga ngo twebwe turi hano kubera Abanyarwanda, ni na mpamvu ibyo twateguye byose tubitegurira Abanyarwanda, kandi tukabaha bya bindi bishobora kubafasha. Tina wakoze kumurura byo ni Versus RTV ngende lucky hamwe na equipe technique turi kumwe. Eka tubanze tugende kuri brand new song, ni indirimbo ya GC Recipher. Ku muntu wese ukunda hip hop, ku muntu wese ukunda abaraperi batandukanye, ushobora kwisangamo aho uri hose. Ndagushimiye.